Batangiranye agafilime kacu, umugore wajya asa nk'agiye gukora ubukwe ariko hari utabyishimiye, yaraje amuhuza n'ikigofero mu mutwe kimwe bitega cy'imisatsi, akimuhuza imbere y'ubukwe. Mama we, dore ibintu, dore ukuntu umugore ugiye gukora ubukwe yasigaye ameze. Abantu batangiye gucicikana, bamwe banarisobokera. Undi umugabo we sha, dore ukuntu ari kubireba, yifashe ku munwa ati kuko ibi byo kandi ni ibiki ndabigenzamo. Umugore atangira kwishyiraho indabyo disi, atangira kwishyira ku mutwe indabyo byari byakaze. Barakigaruye cya kigofero barakimwambika, bakimwambika mu mutwe. Sinzi pe, umugabo we yaraje, umuntu ukuze nyine araza ati ibi bintu ubundi mubaga muri kwambara byo ni ibiki? Umugabo agihuzamo arakijugunya, yaruhujemo ararujugunya, aramubwira tugende sha, none ubundi nta gikwe cyabaye, twigendere tuje gukora ubukwe, ibindi abandi bareke. Disabisi dore nahakaze. Uyu mugabo asa nk'asa nawe ari Tazari, akaba ari Tazari ndi kukabona, sinzi nimba yaremeye gukora ubukwe. Dore uko bimeze nuko rwose mu kigori cyaravuze ati camo ubwo bwanyu nisohoke. Mu gikwe byari byakomeje byahanye, kubona umugabo ko agiye gushingirwa, kumbe yari afite akana ku ruhande by'isarati. Akana kamubonye kagiye gukora ubukwe kati papa, umugeni agwa mu kantu n'umugabo agwa mu kantu, kati ibi si byo kandi ni ibiki? Dore ukuntu umugeni ari kureba, we wajya n'urusimbi. Akana kaje karirukanka cyane cyane n'ibyishimo byinshi, gahobera se papa yambe nari ngukumbuye. Kumbe dore nyina w'akana ukuntu yahise kuko mwaje ibyo abakwe n'abandi bose bati wa mugabo watenda ku ruhande kuko ntiwatubwira nawe twarwaye umukobwa wacu, kubera icyo uzi ko ufite undi mugore ukaba gukora ubukwe. Umugabo arababwira ati ibyo muje murabireka hose ntaho bitaba, umwana upfa kuba wamwemeye, abandi ku ruhande bari guseka kabakwenkwenutse abihishe. Dore ukuntu umugore yatinda ari kumureba, ari kumwitegereza. Dore umugeni ukuntu ameze disi, ibyo ni ibiki bimbaye? Abandi bifashe ku munwa kako kandi kari kumubwira papa, kubera icyo wari wakoze ubukwe utatubwiye? Sha dore ukuntu ntikazi bijya mbere kuko kakubisemo